Ndose Rwanda. Ndose Rwanda Rwanda rurenga ndorwa nandiza ndizwa no kubona ubwo bwiza buzingiye mu mizero bunziye ndi impunzi abonzi bose batabiza bari banzi barasinziriye. Izo nzozi nziza ziranzonze zinzaniye amahoro n'amahurizo kandi zanjemo zizanye zinyereka akamaro kazizanye maze kuzirota nditonganya ni kuki zitaroswe n'abakera ngo bakere kuzikindikiza bazikuyakuye zibakundire tuzavuke zibakereye uwo mukiro tuwukimbagire. Natinye kuzirotora ngo natera abantuje intugunda ntiwenda ntibazikunda hari bakunze kwikukira ntibakeneye bibacyamura ndetse kubatera icyugazi. Umukiro si umukino si n'umugambi ugamburura n'umushinga ushimitse ufite map na plani ufite abahuva nahugana harimo ubutware n'ubutegetsi harimo ubwiza n'ubwuzu harimo amahoro n'amahirwe harimo kurama no kuramba harimo ubuzima n'ubwiza igitarimo n'ubukenya n'ubukene ubusambo n'umururumbo bwironde n'ironda koko ibyaha n'ibyago buryarya n'uburyamye mirane amakuba n'amakosa ubugoryi n'ubugome inzara n'inzigo nta birimo mukenyere dukeze uwo mukiro ibyiza bizaza nimwizere mu muzamuko tuzamurane impabe zose zihabuke impunzi zihunguke akaga kazime tuzimize ibyiza bize tubyizihirwe amahirwe y'amahoro ahame abadushengerera tubahesha umugisha Rwanda n'umurwa w'Imana mureke kwinangira no kwinanirwa uwizera azawutura turwa amahoro ayobokwe akuzwe n'abami bamukikize habwe ibere n'abamikazi isi yose yisabira uwo mwanya wo kuba hafi y'abanyamugisha iyo niyo gahunda idasubira inyuma n'utizera uzicuza ku munsi wo gucungurwa Rwanda rwagutse ntuzajyanana n'umwanda dore nta ndirimbo y'amahoro izaguturuka mu nkanka inkora y'amariri izabigukobora umutima n'amatama bitote utiyo nizera mba mbonye ibyiza none ntawe nk'amayezi kizere cyanjye kirazimye mu mizera atazabura kuza mu mateka atazatinda.